ntara y'amajyepfo mu karere ka Kamonyi murenge wa Musambira mu gihe inteko ishinga amategeko komisiyo ishinzwe imibereho y'abaturage iherutse gusaba inzego zibishinzwe ko zavugurura ibibazo biri mu midugudu y'icyitegereza abaturage batujwemo aho umunyamakuru wacu yageze muri murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi yasanze hari abaturage bavuga yuko imibereho yabo yarushijeho kuba mibi nyuma yuko bimuriwe mu midugudu y'icyitegererezo Kariste Ndagijimana niwe basuye adutegurira inkuru ikurikira Hashize igihe kitari gito leta y'u Rwanda irwana no kuvana abantu mu manegeka batishoboye igende batuza mu midugudu nubwo kuri ubu imidugudu basigaye batuzwa mari y'icyitegererezo hari abavuga ko imibereho yahigoye cyane aba radio na TV 10 byabasanze mu mudugudu wa Mbaruherereye mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi bavuga ko muri bo harimo ababwirirwa bakanaburara iyi nene mu manegeka mu kazu ka nyakatsi barabayoboze baraza leta inyubakira inzu yabatishoboye nyibanamo nundi ubu ngo imibereho yacu nuko nyine nuko tumeze nugushakisha imibereho nakundi tujya tuvunitse tubabaye cyangwa tukanabibura nuko tumeze ari duturutse Rukambura ari mu manegeka imibereho yo muri umudugudu iragoye kubaho naturutse imushi yewe ni hari mu manegeka ubuzima tubaye mu buntu ni bubi twibwe trashonje nta n'icyo dufite ngo twajya gushakira icyo turya nuko iyo ubonye twurya saa sita ukurihangana wabona uturi nimugoroba ni ukugira gutya mu ntoki ugatamira duke yewe dufite ubuzima bubi muri uyu mudugudu ubwacu ntitugira icyo aho duhinga ngo tunibura tube twanatera n'utudodo ku rugo rwose dufite ubuzima bubi kurya ni ukurya twagiye mu kiraka tugaca inshuro urabona kuri iri zuba ntaho imvura igwa imvura yarabuze ntawe tukibona dukorera nta karaka tukibona ubu tubayeho kubw'imana rwose turabwirwa tukanaburara ahubwo none se waba utagiye guca inshuro ngo ubona uguha cya kiraka umukorere aguhe amafaranga ujye kuyahahisha ubona icyo urya wagikore nturyama se uremera ukaryama ugatuza kurya ni intambara kurya ni intambara iba ubonye ibyurya none noneho dore n'izuba ryaracanye n'abari abagabo barabibuze kose ubuzima tubayemo n'ubuzima mubi nubwo dutaha mu nzu ariko n'ubuzima bubi imirire nyine ni uko nyine y'ubuzi icyo urya ryamo ubuzima tubayemo buragoye kabisa kubona icyo kurya ni ingora abahise bamwe mu batujwe mu midugudu bahabwa ubutaka bwo guhingaho abatabuhawe byibuze bahabwa amatungo cyangwa bagakorerwa imishinga ibafasha kwiteza imbere gusa batujwe muri uyu mudugudu w'icyitegererezo wo mu murenge wa Musambira bo bavuga ko muri ibyo byose nta na kimwe bakorewe iyi ngo ikaba ari nayo ntandaro yo kuba imibereho yabo itifashe neza nze turakwera he kuba naho dufite ubutaka turi mu mazu umusaza aduhaye ariko na mibereho ifashanyo niyo y'inzu nta yindi nta kindi baduha ntacyo batumariye turifuza ko wenda twagira aho dukorera cyangwa ko wenda bakaba baduha n'agatungo tukakorora tukaba umuntu wenda yagira ukuntu yazagira imibereho wenda abona ko harimo n'abakecuru wenda bakagera nubwo bagasaza neza nubwo natwe dufite abana nabo bagasaza neza ni ukuri kw'imana imana ibishatse mwatuvuganira nibura bakaba baduha n'aho dushinga aho dushinga utudodo turasaba ubuvugizi bwo kugira ngo baduhe agatungo nibura nubwo tushaje n'abarwayi naho baduha agatungo nibura tukabona agatungo ko korora bakaduha naho twakorera wenda ugifite agatege akagenda agakora agatera n'utuboga turasaba ko baturwanaho bakaduha agatungo cyangwa aho gukorera umuntu akabasha kwiteza imbere Karikisite Ndagijimana Radio TV 10 mu karere ka Kamonyi inzego zishinzwe iby'abaturage bavuga tuzabibagezaho makuru yacu ataha